Nguhaye ikaze nshuti mvuyemo Impeta TV, ndagushimiye cyane udahwema kubana natwe by'umuntu kwakoze subscribe, ndagushimiye cyane. Ariko nawe nimba uri mushya kuri iyi channel, ndagusabye ngo banze ukore subscribe kugira ngo tujye tubasha kwibanira mu biganiro byacu byose. Uko twabyemeje kwageze inkuru zidasanzwe zirimo utuntu n'utundi urukundo ibyegeranye umunsi gufitiye inkuru igira urukiko rwa Nyarugenge rwakatiye Callixte Ernest wamamaye nka Samusure. Kuri uyu wa gatanu tariki ya 22 Ukuboza umwaka 2023 mbere ya saa sita z'amanywa nibwo Callixte Ernest wamamaye nka Samusure yakatiwe n'urukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge igifungo cy'imyaka 2 isubitse ariko ikubiye mu mwaka umwe ndetse hakiyongeraho ihazabu ya miliyoni 3. Turaza kurebera hamwe kandi inkuru dukesha urubuga rw'igihe.com aho igira iti ibyago bitanu byari bigiye gushyira mu kaga impano ya Yago. Byinshi kuri izi nkuru mu buryo burambuye, ndagusabye ngo bane natwe tugerane ku musozo. Ndagushimiye cyane kandi nguhaye ikaze nanone urukiko rwa Nyarugenge rwakatiye Callixte Ernest wamamaye nka Samusure. Kuri uyu wa gatanu tariki ya 22 Ukuboza umwaka 2023 mbere ya saa sita z'amanywa ubwo Callixte Ernest wamamaye nka Samusure yakatiwe n'urukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge akatirwa igifungo cy'imyaka 2 isubitse ndetse ikubiye mu mwaka umwe hakiyongeraho ihazabu ya miliyoni 3. Samusure yaregwaga ubwambuzi ku bantu batandukanye harimo nawe yakoresha sheki itazigamiye yahaye uwitwa Umutoni Olive. Ibi biri no mu byatumye atoroka ajya muri Mozambique atinya ko yatabwa muri yombi. Icyakora akigera muri iki gihugu yaje gutabaza abagira neza barimo Niyonizera Judith bamuha ubufasha atangira kwishyura. Umwenda yarabereyemo abantu wari miliyoni 7,400 nyuma yo gucibwa ihazabu n'urukiko ubwo hiyongeyeho miliyoni 3 z'amafaranga y'u Rwanda. Urukiko rukimara gushishoza rwanzuye ko uyu mugabo afungwa imyaka 2 isubitse. Ibi bikaba bisobanuye ko Samusure atazafungwa ariko agomba kwitwararika mu gihe cy'umwaka kuko aramutse akoze icyaha kimusubiza muri gereza mbere y'uko uwo mwaka ushira igihano yahabwa hakiyongeraho ya myaka 2 yari yasubikiwe. Iyi nkuru turayikesha urubuga rwa bwiza.com naho kandi uko twatangiye tubigubwira tugufitiye inkuru nanone dukesha urubuga rw'igihe.com aho yavuze ibintu bitanu byari bigiye gushyira mu kaga impano ya Yago. Nyarwaye Innocent wamamaye nka Yago n'umwe mu bahanzi batangiye umuzika mu nzira y'amananiza menshi yaturutse ku mijugujugu y'amagambo yatewe akimara gukora indirimbo ya kabiri. Yago wahoze ari umunyamakuru yatangiye urugendo rwe rwa muzika nk'umuhanzi wigenga mu mpera ya 2022. Uyu musore w'imyaka 29 nubwo yabwiwe amagambo y'urucantege mu gutangira kwe yakomeje intego yari yayiyemeje kugeza uyu munsi agiye kumurika alubumu ye ya mbere yise Suwejo. Mu gitaramo giteganyijwe kuri uyu 22 Ukuboza umwaka 2023 muri Kigali kikazitabirwa n'ababyeyi be, Minisitiri w'Urubyiruko n'Iterambere ry'Ubuhanzi Dr. Utumatwishima Budara n'abandi. Uyu musore agitangira umuziki n'ibiganiro byo kuri YouTube yatangiye kwamaganirwa kure, bamwe bavuga ko ntaho azagera ndetse agiye guseba. Si ibyo gusa hadutse abakobwa bavuga ko yabateye inda akabatererana, hari n'abataratinye kuvuga ko yivuganye inshuti ye gukoresha ibiyobyabwenge n'ibindi. Mu kiganiro yagiranye n'itangazamakuru ku wa 21 Ukuboza umwaka 2023 Yago yavuze ko ibi bibazo byose bitari kumuca intege bitewe n'uko yari azi neza icyo ashaka. Ati nkunda kubivuga abantu ntibabyemere, iyo nkoze ikintu abantu bakakirwanya nibwo ngikora cyane, njyewe ndagikomeza. Gushinjwa kwihakana abakobwa yateye inda. Mu ntangiriro ya 2023 hadutse umukobwa wagiye mu biganiro bitandukanye kuri YouTube avuga ko Yago yamuteye inda akayihakana ndetse ko ari hafi kwibaruka. Icyo gihe inkuru yasamiwe hejuru kuko uyu musore yaragezweho mu muziki ndetse n'itangazamakuru ry'imyidagaduro. Yago avuga ko uyu mukobwa yamwegereye akamusaba imbabazi kuri icyo kinyoma, undi akamubwira ko azamubabarira ariko asubiye aho yakoreye ibiganiro bimusebya akanyomoza ibyo yavuze. Hari kandi ikirego cyamushinjaga kugira amashusho ye yambaye ubusa aryamanye n'abakobwa. Kuwa 13 Ukuboza umwaka 2023
Yago yavuze ko kuva yakwinjira mu muziki hari abantu basanzwe mu ruganda rw'imyidagaduro atashatse kuvuga amazina bagiye bamutega abakobwa ngo baryamane nawe bamufata amashusho ubundi bayasakaze. Yatanze urugero rw'uburyo hari umuntu uba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika wahaye umukobwa amadolari 500 y'Amerika ngo amutege uwo mutego babona amashusho bayasakaze ku mbuga nkoranyambaga. Uyu mukobwa yarabigerageje ageze kuri Yago amubwira ukuri ko hari abamutumye ndetse amuha ibimenyetso birimo ubutumwa bugufi yagiranye n'uwo muntu wo muri Amerika. Ikindi kintu muri bitanu byari bigambiriye gutesha agaciro Yago no kumuzimya harimo gushinjwa kwica umuntu. Mu mpera ya 2022 ubwo hamenyekanaga inkuru y'urupfu rw'umusore witwa Murigo Sam wari inshuti ya Yago, hari abantu batamenyekanye batangiye kuvuga ko ari we wamwivuganye amutanzemo igitambo cy'ubwamamare. Ubwo yari mu kiganiro n'itangazamakuru yavuze ko urupfu rw'uyu musore ari kimwe mu bintu byamushenguye umutima akumva yareka ibintu byose yakoraga. Yagize ati hari igihe nagezemo numva ndihebye, ni ibihe byo kubura umuvandimwe. Icyo gihe nacitse intege bitewe n'uko aricyo gihe nabonaga twari tugezemo cyo gutangira kubona umusaruro twavunikiye, gusa amagambo yo ntabwo yari kunca intege ngo mbe nareka umuziki cyangwa ibindi. Ikintu cya kane mu bintu bitanu byagombaga gutuma Yago azimira hari ugushinjwa gukoresha ibiyobyabwenge. Mu minsi mike ishize ubwo Yago yari afitanye ibibazo na DJ Brian ku rubuga rwa X hakozwe ikiganiro Space aho yashinjwe kunywa urumogi. Yago yabyamaganiye kuravuga ko bigamije kumusebya no kumwangisha abakunzi ba muzika nyarwanda. Naho ikintu cya gatanu cya nyuma cyari mu bintu byagombaga kuzimya Yago ibitero byagabwe kuri chaîne ye ya YouTube. Yago avuga ko agitangira ibiganiro bya YouTube mu mwaka 2020 hari bamwe mu bakoresha imbuga nkoranyambaga bafashe ikirango yari agiye gukoresha bacishamo imirongo bavuga ko agiye guseba. Nyuma y'imyaka 2 gusa iyo chaîne ya YouTube yagabweho ibitero imara igihe kinini itagaragara, bamwe mu bamukundaga batangira kumusabira. Bidatinze yongeye gusubira ku murongo akomeza kunyuzaho ibiganiro, ubwo nyuma yahise yibanda ku muziki cyane, gusa n'ubu hari ibiganiro bishya bigikorwa. Yago yavuze ko nyuma yo kumurika alubumu yise Suwejo, indirimbo zizasohoka nyuma yayo zizaba ziri kuri chaîne y'umuziki gusa itandukanye n'iryo ashyiraho ibiganiro. Ndagushimiye cyane utahwemye kubana natwe byinshi kuri izi nkuru tubagejejeho. Ushaka kumenya byinshi kuri zo nawe wasura urubuga rwa twitter.com ndetse ukibera n'urubuga igihe.com. Niba wari mushya kuri iyi channel ariko ndakubwiye ngo ntugende udakoze subscribe kugira ngo tubashe kwibana mu biganiro byacu byose. Imana ibarinde naho ubutaha.